Yesu ashimwe cyane bene data. Iyo basuza ni Pasiteri w'Igihana mu kiganiro Saveur Divine. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana twise gusenga Imana. Reka dusome mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesaloniki igice cya 5 umurongo wa 17. Haragira hati musenge ubudasiba. Musenge ubudasiba. Gusenga ni iki? Gusenga tubona ko ari intwaro y'umwuka umuntu wese ukijijwe wizera agomba gukoresha amenyesha Imana umuremyi ibyifuzo bye. Ni intwaro umwuka wera atanga mu Befeso kugira ngo wizera wese asabe Imana ibyo ayikeneyeho. Ubwo rero aho ngaho gusenga tubona ko ari intwaro tukayitandukanya n'impano igirwa na bamwe cyangwa se tukayitandukanya n'urubuto rw'umwuka wera. Nko gusenga rero ntabwo ari impano, ntabwo ari n'urubuto, ahubwo ni intwaro y'umwuka wera Imana iha abantu bose bayizerera muri Yesu Kristo. Ubwo ngo ni inshingano rero za buri wese gusenga abwira Imana icyo ayishakaho. Dusenga ryari? Iyo dusomye ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere nyine Pawulo yandikiye Abatesalonike, aho tumaze gusoma igice cya 5 umurongo wa 17, Bibiliya ivuga ngo dusenge ubudasiba. Ubudasiba ni ukuvuga ngo duhore dusenga, tudategereje gusa yuko ibihe bidukomerera cyangwa ibitubana bibi. Imana idukenera duhora tuyibwira, tuyisaba icyerekezo, tuyisaba kwitwereka inzira. Imana inabikunda. Hanyuma niyo bibaye ngombwa ko tubyirengagiza tukanga nkana gusenga amasengesho yo kwirinda no guteganya, Imana idushirira ibintu imbere, ibigoye, ibigeragezo bituma twongera kuyisenga, twongera kugaruka kugira ngo idufashe mu by'ukuri kubisohokamo. Ishobora kwemera ko ibigeragezo bitugeraho kugira ngo twongere tugaruke, dusenge ibidukuremo kugira ngo duhorane umutima w'amashimwe mu mitima yacu. Rero ni byiza ko duhora twisengera ubwacu amasengesho yo gukumira ibibazo n'ibigeragezo no guhuba mu Mana kuruta uko twarangara none tugasenga amasengesho ameze nk'ayo kwitabara no kwirengera ibyago byatugezeho. Uko ijambo riratubwira ngo dusenge ubudasiba. Imana ishimwe cyane. Ariko by'umwihariko cyane iyo dusomye muri Yakobo 5:13 dusanga ko hasenga ubabaye. Nubwo twese muri rusange duhamagarirwa gusenga ubudasiba, ariko ubabaye we Bibiliya imuha gusenga nk'igisubizo. Aho kugira ngo umuntu yihebe, aho kugira ngo umuntu ajye kure acike intege, Bibiliya imuha nk'igisubizo cy'umubabaro we, cy'agahinda ke, gusenga akakereka Imana, umubabaro akawereka Imana, kuko Imana dusenga, Imana tubwira ni Imana yumva. Dusenga dute rero? Gusenga ni gute? Aha niho hasa nkaho hakomeye. Muri Yohana 4 uhereye kuri 21 kugeza 24 ni ikiganiro Yesu yagiranaga n'umusamariyakazi. Tubona ko Yesu yamubwiraga ko abasenga data bukuri bagomba gusenga mu mwuka no mu kuri. Ubwo harimo ikiganiro cyaho uwo musamariyakazi we yabwiraga Yesu yuko ku musozi w'iwabo ariho bagombaga gusengera, kuko Yakobo sekuru wabo akiriho ariho basengeraga. Yesu nawe akamubwira ko ibyo byahindutse aho ko bagomba kujya basengera i Yerusalemu. Ubwo rero harimo kutumvikana ku Bisiraheli babiri, uwo Musamariya ariko na Yesu mu cyiciro cy'Abayuda, ahantu ho gusengera data ahariho. Bo nibumvikana ku hantu aho gusengera ntago bahumvikanagaho. Yesu aramubwira ati rero igihe kirageze ndetse kirasohoye kugira ngo abasenga data by'ukuri, kuko hari n'abamusenga bitari by'ukuri, hari n'abamusenga by'icyitiriro gusa, ariko ngo abamusenga by'ukuri bamusenga mu mwuka ndetse no mu kuri. Ubwo rero icyangombwa si ahantu
si ahantu dusengera Imana. Kugira ngo Imana twumve, icyangombwa si ahantu tuyisengera. Kugira ngo Imana twumve, icyangombwa ntago ari imihango, icyangombwa ntago ari imigenzo tugomba kubahiriza mu gihe turiho dusenga, cyangwa na mbere yuko dusenga, cyangwa na nyuma yuko dusenga. Kugira ngo Imana twumve, imihango n'imigenzo ibanziriza yo mu gihe cyo gusenga n'iheruka gusenga ntabwo ifite uruhare rutuma mu by'ukuri Imana yumva gusenga kwacu. Gusengera mu masezerano y'Imana ahubwo nico dusabwa no mu mahame y'ijambo ryayo. Ibyo bidufasha iki? Bidufasha nk'abizera iyo turi dusenga kutabeshyera Imana. Kutabeshyera Imana cyangwa bikatubuza bigatuma tutayisaba kudushyigikira mu mafutsi, tutayisaba kudufasha mu bintu bitari byiza. Twati Imana rwose ndagusaba umwanzi wanjye akubitwe, ahanwe, ibintu nk'ibyo, ngo nuko urasenga. Ntago Imana wayijandika mu mafuti yawe, ntago Imana yakwemera ko nyijandika mu kwifuza kwanjye kubi kudaturuka kuri yo. Nukuvuga ngo ngomba gusengera mu isezerano ry'Imana, nkasengera no mu mahame ari mu ijambo ryayo. Nukuvuga ngo umwanzi wanjye Bibiliya nivuga ko ngomba kumukunda, ngomba kumvikanisha urukundo mu isengesho. Niba umwanzi wanjye Bibiliya imusaba kumugaburira yashonje no kumwambika yambaye ubusa, mu isengesho ryanjye hagomba kumvikanamo urukundo. Haleluya. Niba hazabaho intambara, hakabaho amakuba, hakabaho n'impuha z'intambara, mu gusenga kwanjye hagomba kubaho kumvikana, kwizera no kumenya ibihe dusohoyemo ibyo ari byo. Ntabwo rero mu gusenga twemerewe kumera nk'aho dutandukira amahame y'ijambo n'amasezerano Imana yatanze mu ijambo ryayo, cyangwa se ngo duse nk'aho tuhatira Imana kudukurikira mu cyerekezo cyacu kitari cyiza. Tugomba kwirinda kwitirira amasengesho, kwifuza kwacu kose tukajya imbere y'Imana dusa nk'aho tuyiyobora mu byo igomba kuduha. Waba ufite icyo wifuza kwati Imana rwose nkene mfite icyifuzo kimeze gutya, gisa gutya, gitangirira ahangaha kikagarukira ahangaha, tugasa nk'aho mu by'ukuri Imana turimo turayitegeka, turimo turayiyobora mu bintu tuyisaba. Ntago ari byo. Imana nka data izi ibidukwiriye. Iyo tuyibwiye gusa ngo data iki kifuzo turagifite, Imana izi ikidukwiriye ikakiduha kigamije gukemura neza icyo cyifuzo tuba twayeretse nk'umubyeyi. Tugomba kumenya rero ko kutezwa no kugira impamvu mbi idutera gusenga, kugira icyifuzo kibi no kutezwa bidindiza amasengesho y'abera. Kugira icyifuzo kibi no kutezwa bidindiza amasengesho. Hanyuma ubuzima bwo kwezwa n'icyifuzo cyiza kiri mu rukundo, kiri guhagarara mu isezerano, kirimo kutajandika Imana mu makosa yacu, ibyo bigatuma igisubizo ku cyifuzo cyacu ku masengesho yacu cyihuta. Imana ishimwe cyane. Imana isubiza ryari rero? Aha harakomeye. Imana isubiza igihe ishakiye. Aha hakomerera abasenzi benshi bakabivamo batarasubizwa. Imana isubiza igihe ishakiye. Hari blage z'abananirwa gutegereza igisubizo cy'amasengesho yabo, ngo hari uwigeze kumva bavuga ko ibyo mu isi byose ari by'Imana, ko miliyoni nyinshi kuri yo zimeze nk'ifaranga rimwe, kandi ko n'imyaka ibihumbi ku Mana imeze nk'umunsi umwe. We ntiyumva ibikurikiyeho, ahubwo ahita abwira Imana ati Imana, niba miliyoni nyinshi kuri yo zimeze nk'ifaranga rimwe, nyihere byasi izo miliyoni nyinshi. Imana iramusubiza ati rero ugomba nawe gutegereza imyaka igihumbi nta kibazo. Ahita acika intege rero, ahita yibagirwa ko nanone ya myaka igihumbi ku Mana nayo Imana ifata nk'umunsi umwe. Bikagaragara nk'aho Imana rero abayisenga bamwe bayifata nk'aho itinza amasezerano yayo, itinza ibisubizo byayo, ariko ngo ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ibitinza nk'uko abantu babyibaza, ntabwo ariko bigenda. Ahubwo Imana isubiriza igihe. Imana isubiriza igihe. Ni nk'umuntu wahinze imbuto. Ni nk'umuntu wahinze imbuto yagiye kuzisarura, ese asarura imbuto zitarasha, yazirya se? Atazisaruye se zitarasha, azisarura se zabuze? Yaba akiziriye? Azisarura hagati yuko zisha nuko zibora. Hagati aho ngaho nibwo umuntu wahinze imbuto ze agomba kuzisarura. N'Imana nayo ntitinza ntinakererwa, izira igihe. Nawe rero ufite ibyo wayisabye, ntiyagutindije, kwihutishirije, ahubwo ibikorera igihe. Dukomeze tuyinambeho, twirinde ibyaha, kwandura
no kuyisunikira mu byifuzo byacu bibi, no mu gusenga tudahagaze mu ijambo no masezerano, no gushaka kuyisunikira mu byifuzo byacu bibi. Ariko igihe izadusubiriza cyo tuzacakira kandi wishimira Imana kuko kizaba ari igihe nyacyo. Mana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye ko udatinze isezerano ryawe, udatinze igisubizo, aho gusubiriza ku isaha yawe, kandi igisubizo cyawe Mwami iyo kije turanyurwa. Dufashe kugira ngo twihangane kandi uduhe kuba mu buzima bwo kwezwa, kugira ngo ibyo tukubwira byose ubashe kubyumva no kubisubiza mu izina rya Yesu. Amen.